Mbevana ba na nubu gasore ntabwo aragaruka niri mukecuru turamufasha ikigugu uziko ari kwa kundi kigaragara nuko ari munyendisi usibi ni ibikigugu ese ko mbabaza ko kunsubiza mukanyihorera na nubu gasore ntabwo arahindukira mukecuru utiki imiti yarutaganira ko gasore yayitindanye none byatera ikibazo numara mukecuru afite ikibazo gikomeye akeneye kwitabwaho by'umwihariko Mukecuru na mahoro bakunzi ba musekeweye ntimucikwa n'igice cy'uyu munsi ni 2:40 za nimugoroba